Naje mu muhanda kugira ngo ndebe abantu bafite ubumuntu, ariko umuntu afite n'inzozi, sibyo? Kuko buriya umuntu ufite ubumuntu, ufite n'inzozi, byamufasha kugera aho yifuza. Niyo mpamvu nemeye guhindura gutya. Se chéri, nta nubwo waza ngo usuhuze n'abantu? Nsuhuza iki? Ibi ni ibiki se wazanye hano? Ni umuntu nasanze ari gusaba hanze. Abantu, ariko ubundi reka nkubaze, wa mugore we, nako wangirwa mugore we, abantu bose uzajya uraruza imyanda ahantu hose mu muhanda, uze kwicaza mu ntebe zanjye, nta soni ufite wowe? Ariko ntabwo nasanze Gusa uru ni uruki? tuziranye. Urumva ukuntu salo yanjye yanutse, wagira ngo tu, nta soni ufite wowe wa muginga we. Haguruka umvira muri salo. Ariko Sinzi. Ariko chéri, wareka. Ntukaza, nakubujije kuzajya umvugiramo, turumvikana? Urabona ni umunyeshuri twiganye. Kanyemo sinkavuge ngo nawe uvuge, turumvikana? Ese chéri. Hey, chéri, urajya kuraruza mu ndisi zose uzidepa muri salo zanjye. Izi ntebe uzi amafaranga zigurwa? Ariko nuko na Nakubwiye ngo iki wewe? Wasenze po murasara, mufite iki kibazo? Sohokera iwanjye. Ko chéri, wagiye ureka kuko chéri. Chéri, ni mwebwe? Ngwiki? Chéri. Ni iki se muri aba chéri? Chéri, mumbabarire, ntabwo nari namenye ko ari mwebwe n'impamo y'ururimi. Ngwiki?